Nshuti bakunzi ba Mama Mignonne Official, amahoro y'Imana nabane namwe. Urugo ni urukeye, urugo ni urukeye mwana wanjye wigira aha, ntukajye urenga ngo urwite urukiniro. Nshuti zanjye, erega urugo ni urukeye nyine. Hari aho twumva ngo umuhungu w'icyangwe, mwana wanjye urumva wigira aha, utikoza ku wundi ujye umureba uterere iyo. Mwana wanjye urumva wigira aha. Umukobwa ukunda akayoga, uwo ntabwo iyo arushinze ntumukoma imbere. Urajya ubyumva mwana wanjye kandi wigira aha ngaha. Urugo ni urukeye, urugo ni urukeye ntabwo ari urukiniro. Ngo umukobwa udakora umweyo mwana wanjye urumva wigira aha, iyo arushinze ntirugeramo isuku. Uwo ntabwo yarushinga ngo rugeremo isuku. Rero nshuti zanjye, nshuti bakunzi ba Mama Mignonne, nshuti bakunzi ba Mama Mignonne Official, icyo nababwira muri aka kanya, urugo ntabwo ari urukiniro. Niwinjira mu rugo ugiye gukina byanze bikunze, iyo mikino nawe uzabona yuko izagusiga. Waba uri umuhungu, waba uri umukobwa, injira mu rugo urukorere nk'urugo rwawe, ureke kurukorera nk'aho ari urugo rw'abandi. Urugo ntabwo ari urukiniro. Urugo ntabwo ugomba kugeramo ngo urengwe uko wiboneye. Oya mwana wanjye urumve wigira aha. Umukobwa udakora umweyo mwana wanjye urumve wigiraho, yarushinga ngo rugere mu isuku.